Aloya. Kuko ibihe bitaturindira tugenda chapu chapu nk'abantu tujana n'ibihe tugiye kuririmba indirimbo yo kugira ngo twese tuve mu mbeho twinjire mu mwuka Bwana Yesu asifiwe sana Amen Kagomba kw'imbeho mugumana iravyemera Kagomba ko Satana gutera igitego we ubise arinjiza nta kabuza Bwana Yesu atusaidie sana Amen Kugendana na Yesu nibanga rikomeye Kugendana gakiza nibanga rikomeye Twende Bwana Jana, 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 jana
maso yawe turagushimye tugushimye ubuntu bwawe n'urukundo rwawe watugiriye umunsi wa none turagushimye ko watangiranye natwe mwami wacu Yesu none tugeze ku mwanya wo kumva ijambo ryawe turakwinginze wigaragaze mu ijambo ryawe aba ari wowe ugaragaza ubutware bwawe ni koko umugaragu wawe agiye guhaguruka ahaguruke nk'igikoresho ariko amagambo yose twumva amanurwe n'umwuka wera ayoborwe n'umwuka wera umwuka wera muhumekeremwo umwuka wera umwuka ugenzura imitima yacu twese duterane imbere yawe umwuka wera uzi uburyo dushonje umwuka wera uzi uburyo dukennye nama bari wewe utugaburira wigaragaze mu butware bwawe ijuru rimanuka riterane natwe umwuka wera akoresha umugaragu wawe mwami wigaragaze mu butware bwawe umugaragu wawe yigishe mu butware bw'umwuka wera kandi uyu munsi benshi bahozwe bakomezwe basubizwe mu imbaraga bagaburirwe mwama bari batwara
izina rye bongere guturuka mu imbaraga abari bashonje bagaburirwe abari barwaye bakire mwami abari bananiwe mu rugendo rugana mu ijuru basubizwe mu imbaraga uyu munsi turagutegereje dufunguye imitima yacu twiteguye kwakira icyo uduha nawe uduhe urakoze kujye kwigaragaza mu butware bwawe dusabye twiringiye mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu urakoze Mwami amen.